kukababaro ntacyo bigabanyijeho ariko urabona ko kugira ngo abaturage bitwa abanyarwanda bagere igihe bafata icyemezo cyo kujya kurega umuntu witwa umukuru w'igihugu ntabwo biteye kwishima ahubwo biteye kubabara kurushaho iyo ibintu bizamba bikageraho ntabwo umuntu yabyishimira ariko byari ngombwa ko byari ngombwa ako kababaro uriya mugabo akomeza gutera abanyarwanda ari watwebwe kuva kera cyaraziraga ko umuntu utegereza agombaga gutegekera abantu kugira abemera akabapfira wowe kugira ngo abapfire ahubwo akaba ari wowe ushaka kubamara urumva rero ko ibyo bintu biteye ipfunwe sibyo ntabwo akababaro kagabanutseho ariko nibura ndetse nta kuntu ukuntu yabivuga nabwo n'agahinda kariyongereye ariko n'agahinda nibura kavuga ati ibi birarutanwa kugira ngo ubabare utazi iyo bizagarukira wababara ukavuga uti wenda mbere ijoro ejo bundi rigiye kuba rweru wenda ibibazo bishobora kuzabona ibisubizo nicyo kintu cyiza nk'ubu ahangaha nicyo gitumye mvuga ni harakabaho urukiko nk'uru nguru bashyizeho kugira ngo rushobore kurenganura abantu kuko umwanzi azabura uwo aririra